Utu sitwo dutaba. Mutabara, mutabare, umukozi w'Imana. Ariko zirikana utica umuntu. Umugabo, umukozi w'Imana baramwica. Zirikana, ntabwo utica umuntu. Ibi ni ibice. Ndagategabondo bwangu, ibi byombo ngo agahumura kose kazaryoha. Wa mugabo wawe wavuga yose, urwangana n'Imana kandi. She works the nights by the water. Mwiriwe, mwiriwe bene urugo, yemwe wa. Karibu. Abasuhuzaga. She works the nights by the water. Siko mudasohokara? Mwiriwe. Naho neza. Muraho, muraho, murakomeye. Kristo Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Icyubahiro cy'Imana. Naho neza. Muraho. Nakagate. Amakuru yawe sawa, mugabo? Ntabwo hari neza. Neza rero, natwe twabasuye. Ni buhoro se? Ni ubuhoro. Murakomeye ariko? Turakomeye kandi turagenzwa n'ijambo ry'Imana. Ndabona amaso araye ariko. Birumvikana, nanjye ni ubwa mbere nkubonye. Yego. Nta nubwo nari nkuzi. Ahantu se wari uhazi? Oya, ni ubwa mbere. Kagira inkuru. Ndi umuvugabutumwa, ngorera i Buzagayura. Uzagayura aho ni he? Eh? Aho ni? Buzagayura ni mu murenge wa Busukiro. Kumubwira Buzagayura ngabona uratangaye, ni ubwa mbere wayumva. Buzagayura, ndumva atari cya mu matwi yanjye, ariko Busukiro ho ndahazi, narahumvaga, numvaga inzara ye, numvaga inzara yabaga iriyo kubera amapfa iyo muri za Ruzagayura. Busukiro nako numva ngo abantu ngo bari mu gace kamwe nibo bagiye ngo bajya za Busuhukiro, nabyumvaga gutyo mu nkuru gusa, mu nkuru ziri aho ngaho. Ubu rero Rusukiro bya Rusagayura byarashize, ubu ni umudugudu w'agakiza, twese twakiriye Uwiteka. Ubu uvuyeyo n'amaguru rero? Cyane. Wa mugabo, bibashwa ibintu bibasha gute? Uragenzwa n'ubuhoro. Ni ubuhoro, ndagenzwa n'ijambo ry'Imana. N'ijambo ry'Imana. Imana yacu irakomeye. Wambaje ngo naturutse he, naje nze n'amaguru, nakumenye gute? Aho. Ariko aho ngaho wirengagije ko Uwiteka Imana yacu ariyo ifite uburenganzira ku muntu, iragutegera ikagutuma aho utazi, ukahagera utayoboje. Ni byiza. Byiza cyane. Kwa data wo mu ijuru rero nta kibuzeyo, byose biriyo. Ibyo utabona hano ku isi wabihasanga. Wa mugabo we, hajya wambwiye ngo njye warunze? Oya, ntabwo nari nkuzi. Ntabwo wari usanzwe. Ni amahoro noneho. Ariko Data wa twese azi byose, azi ndetse n'ibiri mu nda y'isi, niyo mpamvu yakunyoherejeho. Yego, ndabyemera. Ese ubundi wemera Imana? Ikibazo cyawe kiragoye, ariko Nuko rero Nkwiye n'abatayemera irabemeza. Bivuze ngo tuzavuge ubutumwa bwiza mu misozi yose, abazemera tuzababatiza. Ariko ntabwo mbwizwa no kukubatiza, ahubwo Imana ubwayo niyo yambonekeye iranyohereza Nkuteze ngo amatwi. nze nkubwire ibi ngibi ngiye kukubwira. Buri Imana igufiteho umugambi, igufiteho umugambi ukomeye, kandi Imana iyo yagutekerejeho, iyo yakuvuzeho, icyo uzaba cyo ikubwira cyo. Igukura mu cyavu ikakwicazanya n'ibikomangoma. Kuri uyu mwanya rero, wa mugabo, ese mbere ya byose witeguye kwakira ubutumwa Imana yagutumyeho? Niba koko ariyo yantumyeho rwose, nahakana nte? Urakoze cyane. Ndiki? Urakoze Ndinde? cyane. Kristo rwose ashimwe neza kuza. Ahimbazwe. Yesu rero ni umukiza wacu, yaradupfiriye, yaraducunguye, aradutoranya, akadukoresha tugakora ibyo ashaka aho kugira ngo twe dukore ibyo dushaka. Imana rero yanyohereje, wa mugabo, nze nkubwire ubutumwa. Mu minsi iri imbere, ibyo yagutekerejeho, ugiye kubona akazi, akazi gakomeye cyane. Vuga ati amen, wa mugabo we. Yeah, amen. Kivuga ati amen, bivuga udashidikanya ariko. Amen. Imana yagutoranyije, ugiye kubona akazi ko muri banki. Ugiye kuba gérant wa banki. Vuga uti amen, wa mugabo we. Njyewe? Wowe. Amen. Vuga ati amen, ariko Amen. bivuga bihagazeho. Si n'icyo gusa. Njyewe? Yambwiye ko urubyaro rwawe rugiye kubaho neza. Vuga ati icyubahiro ni icy'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana. Zamura icyubahiro cy'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana rwose. Urakoze cyane. Imana rero nibyo yambwiye ngo witegure uyikorere kandi umaramaje, kuko n'abana bawe bagiye kubona viza, baziga, bagiye kubona viza ibajyana hanze na buruse, baziga muri Amerika kubw'urukundo rw'Uwiteka uhoraho adufitiye. Cyane rwose. Njyewe se koko? Ko kutabyakiranye umutima unezerewe, wa mugabo we, ufite ugushidikanya muri wowe? Ntabwo uzi neza ko Uwimana yatunze inkoni nta kimwitambika. Iyo imutunze simukubise. Oya, Imana ikubita inkoni wiri guhana. Kandi uzasoma ibyanditswe neza urebe Herode, uriya ni Imana yakubise inkoni, cyangwa se Nebukadinezari. Amen. Ariko amen, twakira ijambo ry'Imana. Umugabo, ntabwo ujya nkunda ubwo butekamutwe bwanyu. Wanjishiwe, uzi umuntu wahabukiyeho? None? Njyewe ngiye kubona akazi muri banki, ngo bana banjye ngo bagiye kubona visa. None se wa mugabo, upimsa Umwuka Wera? Ubutekamutwe bwanyu, ubutekamutwe bwanyu, ubutekamutwe bwanyu. Wa mugabo we! Narabuvuze, nagukura kunega bora ukuramo umwuka wawe wagicucu. Mutabara umukozi! We mukazi w'Imana, mukazi w'Imana, iki se umukozi w'Imana, njyewe ukora muri banki, njyewe ukora muri banki. Zirikana havuta icumu, zirikana abona wishe umuntu muri ibi bihe bya korona, dore. Ariko ibi ni iki? Utu sitwo tutaba. Mutabara umukozi w'Imana! Ariko zirikana utica umuntu. Umukozi w'Imana! Zirikana havuta icumu. Ibi ni ibiki? Mwana mwe, mubwiza uwo mugabo. Akagegera mu Wasanga wishe umuntu isaha. igicucu. Byandi dayimoni wamubwira impiriwe. N'abagabo muri dayimoni. Dayimoni. N'ibiki? N'ibiki? Nibiki ko mugiye kwicana? Nibiki ko mugiye kwicana? Ijambo ry'Imana. Umuhira impiri ngo kumpanurira. Ye mugabo, nibiki? Ngo waturutse busuhukiro ra. Nibiki ye mugabo? Jewe Nyobe nyobe mugiye kukwicira ngaha. Kare. Nibiki? Byagenze ute? Abagabo mwe, uyu mugabo arimo dayimoni ikomeye. Dore ukuntu atinyutse gushaka igitabo cy'Imana. Igitabo cy'Imana. Ko mufite ibibazo. Abantu b'abagabo muzajya murwana n'abana muri gupfa iki? Katuze twumva. Wa mugabo, hari ubwo unzi hano? Njyewe nari nje guhanurira uyu mugabo, Imana yamunyoherejeho. Nari mvuye mu busuhukiro, umurenge wa Basagayura, nje kuvuga ubutumwa. Ni Imana yanyohereje, naje n'amaguru. Gukubita umukozi. Wanyobeye aho Imana y'igicucu. Muri gupfa iki? Uyu mugabo. Reba ukuntu mugize. Bizabukangura abantu kuko nkodesheje uzajya wirirwa utesha abantu umutwe. Dutega amatwi umwumva. Sinigeze nkona amazi mu nzira kubwo kwanga gusuzugura Uwiteka Imana yanjye. None ngeze hano, uyu mugabo Wowe kuri umukozi w'Imana. kubwakira. Imana yabiguhanira. Ngo bavuga butumwa. Imana wa mugabo. Yigeze agatega bondo bwangu ibyombo ngo agahumura kose kazaryoha. Katwanyura mugabo katse. Wa mugabo wayo wavuga yose, uri guhangana n'Imana kandi uyirusha amaboko, izakwishyura. Nta muntu ushobora kwakira agakiza. Imana yari yambwiye ngo mubwire inkuru nziza. Inkuru nziza. Baba abakozi b'Imana babahoze. Imana igiye kumushakira akazi, yamuboneye akazi, agiye gukora muri banki kandi n'abana be. Ako ngiye gukora muri banki gute nta n'amashuri atatu abanza afite? Umva wandimva neza wa mugabo we, ntabwo Imana yibeshye. Kazarangiza. Kandi n'abana bawe bazabona buruse kandi bazajya kwiga muri Amerika. Ubwo navuze nagiye. Ah, no kutamwica ni igihombo. Wacyangwa wabyemera. Ako nta soni. Kandi uretse utamwica mu buretse uyu mugabo nta mudamu agira, nta bana agira, nta mwana yigeze abyara. Ababyeyi. N'amashuri ntiyigeze yiga no mu wa gatatu. Kandi yigeze yige. Araseze. Wenda njye Imana yanyu. nakwibeshya, wenda njye nakwibeshya. Wibesha, Imana iribesha. Wenda njye Rero hano nakwibeshya, ariko Imana ntabwo kanakwica. yakwibeshya. Mbese Imana ntibitagiye bose si wowe uri kuvuga. None zaba ukuzirikana. Tuza. Niba ari n'amafaranga baguhaye, Fata ibyawe unyura hano. umenye kurasubiza Fata unyura. aho bayakuye. Indahishije umupanga atanamutemasha hasoni umugabo utari wabyara. Abagabo ngera Nyura hano kajya amabyi, nyura hano kavuna umuheto, jyana n'iyo mana uyabwira abana. Nta bana yigeze. Ndazi no gusoma, ndazi na i, ndazi na a, nyura hano kajya.